Nituzijihe azazira kumanwa changwa nishoro ahara zaza bukoro bye changu muse chutambitse aratwihana ngiririza kuba masite karyose kugira ngo gazatunguka azasange twiteguye tumitegure dore turamiteguye Ibuku buryo yadukunze akaduharira byose yasize ubwiza bwe mwijuru yitangira kudupfira azanezerwa nagaruka kujyana abo yacunguye nibazasanga bari maso bamaze kumwitegura tumwitegure dore turamwiteguye Ayi Yesu mwana w'Imana doruzi byo ndangamiye nizigiye konza kubona nkurebesha maso yanjye nubwo bamwe baza guhunga babonye igitsure cyawe Genza kuramutsa nk'inshuti n'ubu ndagutegereje tumwitegure dore turamwiteguye